nta njye ndaratangaye nari nizi ko wenda ari umuntu uvuga ati hewe ndarafunzwe mbese ni b'ibintu bigaragaza ko ari umuntu waba umurakari ariko ntabwo ari kwemeza kuri ba mboro iki we kubwe yumva ko ngo umukuru w'igihugu akoresha terimi ajya akunda kumuvuga mu ndavuga ngo umutware wanjye umutware wanjye akora ikintu gikwiye mu gihe gikwiye ntabwo ajya yibagirwa hari n'ibintu yambwiye byamubabaje yambwiye ngo ariko ngo baravuze ngo ngira ngo niye bigode wabivuze afunguwe ngo bambuke renga icyo ashatse nicyo gikorwa ntabwo ari ko bimeze naramubabije ntis'ubu ubona wari minisitiri ahantu umwari kumwe n'iguverinoma baragusura arambwira atashwe ndetse nibuka umuntu bita nyakwigendera joseph habineza byose gukorana ikiganiro arambwira ati iyi myanya bivuyemo aho mwakoranaga abari abayobozi ntibongere no kuguhamagara waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu bufaransa cyangwa kuminuriza muri canada ubu wazikabya hamwe na kirabove france kuko babikugiramo kugeza bitunganye kirabove france kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i burayi ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri aderesi ubona kuri ekara yawe ndagusuje na nanone kandi ndagushimiye gukurikira ukwezi tv udukurikiro uri mu rwanda cyangwa se mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi i burayi muri Australia, muri aziya mu bihugu bitandukanye n'ahandi muri afurika mu bihugu bya hafi cyangwa se bya kure mwese wakunda ibiganiro bya ukwezi tv ndagira ngo bashimire kandi nongere kubabwira yuko ibyo dukora akenshi tubikora kubera mwebwe kubera sapoti cyane kubera uburyo mubushyikira mukunda ibyo dukora biri mu budutera imbaraga so mu makuru atandukanye agiye mbaha mu minsi ishize babwira igihe ari imageragere bagiye bamaze abantu benshi amakuru yabo abantu benshi bakunze kumbaza ba murike eduard abantu bambaye ba murike eduard abantu benshi bamwumbazaga bishingiye kuri porofiri ye cyangwa se urwego hariho mu buyobozi mbere y'uko wafungwa n'ibintu byavuzwe bamwe bavuga bati ntazafungwa abandi so rero abantu benshi nk'uko babimbajije ngiye kubabwira amakuru ya ba uko namusanze n'uko namusize ariko by'umwihariko nuko twaganiriye twaganiriye kenshi na ba mpunyuriki harimo abantu twaganiraga cyane ariko ntabwo twaganiraga nk'umunyamakuru nari nkunze n'abafunze nk'uko n'abatari umunyapolitike aho hari twaganiraga nk'abantu baziranye bisanzwe so iyo ugeze muri situwasiyo iyo ari yo yose ukabona umuntu muhuje ibitekerezo musanzwe muziranye mu buryo runaka uwo muntu akenshi niwe muntu muhitamo kuganira kubera ko bamufitanye n'ibyo mwahuza bamurikira twaraganiriye twaganira ibintu byinshi wenda mbere y'uko nza kugira ngo abantu bataza kugira ibintu byinshi bibaza reka mbanze ngire ikintu kimwe nkurahurujijo mbere y'uko amaliki afungwa twajyaye dukora inkuru zitandukanye dore na ho inkuru dukora abantu benshi ntabwo bagusobanukirwa agira ngo iyo ukoze inkuru igaragaza ko aya n'akayi uwo muntu uramwanga iyo uvuze ko yavuye ku buyobozi ukavuga iyo ashobora kuba yazi izibi bagirango uramwanga ndetse n'iyo ukoze inkuru unenga umuyobozi runaka mu bintu yakoraga ahantu ngo wenda hari ikintu upfa n'uwo muntu no kuri ba muriki rero kubera ko hari ibiganza tutagiye dukora abantu benshi bashobora kubavuga bati eeeeh ba muriki'' ''mureba waragiye'' ''mubera nabi'' ''ba muriki ni twapfaga'' ndetse buriya ni mubantu tuziranye kuva akirango ko nabisobanuye tuziranye mu myaka yo hambere rwose mbere y'uko ari umudepite tuziranye n'ubundi yari umusitari ukaba mweme ariko bitari cyane kuko yari umwanditsi w'ibitabo akaba umusizi akaba umukinnyi wa filime agakina mu mukinamico runaka nka kideyo n'ibindi nk'ibyo ni nabyo twamenyanyemo ndibuka mu myaka nka za bibiri na cumi na rimwe bibiri na cumi gutyo ntamuriki nari nzi n'aho yari atuye yari atuye kabeza akiri umusore aba muri geto yabaga murumva nayigezemo nari nkiri umunyeshuri muri kaminuza hari amaporo y'amwe n'amwe yajyaga anyereka kuko buriya pari yo kuba nk'itangazamakuru n'umwanditsi n’umwanditsi utabikora nk'umwuga nta bitabo nigeze nsohora byanjye ariko hari ibitabo by'abantu batandukanye bagiye nkoraho support sapoti kwandikamo egisitire runaka kumufasha mu kweditinga igitabo kukongerageza ni abantu bagerageza kuba bazi ikinyarwanda imyandikire hanyuma ariko n'inyandiko ibitekerezo bijyanjye bwite hari ibitabo bitandukanye byasohotse nagiye nzitangamo nukuri ba muricyo duhari kimwe mu bitabo bye twakoranyeho ubu igitabo cye yanditse ariko hari ahari akayegisitire yafashe cyangwa se namuhaye mu gitabo yanditse ubwo mbiba bw'ibi nkumva ko tuziranye aronshinga icyo gitabo muri serena hoteli bibiri na cumi na rimwe na rimpari ba muri ko ari ubukwe bibiri na cumi na rimwe ubukwe bwe ni mu bantu babutashye muri bibiri na cumi na kane yari mu bantu bagiye kunsabira na joseph umuryango bibabwiye kugira ngo mpamvu ko ni umuntu twari dusanzwe tuziranye ushobora kuba waragiye ubona nkuri ibiganiro nyuma niba warabonye mbikora ukabona ko bikora nk'umuntu utari inshuti ubwo bishimiye kubera ko na ko zitangaza uko ngomba kurikora kubera ko singomba gukora ikiganiro mu gihe tubona ko nabogamiye kuri ka nkakubera ko tuziranye rero ngeze imageragere bamurikiye abantu babiri twabonanye kuko nasanze yasuwe kandi umuntu wasuwe arasohoka akajya hanze y'igipangu akajya tunakwita mu gipangu kigali kiri kiba kirimo bacungagereza kirimo ibiro kirimo n'ibindi bintu bitandukanye bya by'igororero hanyuma yari yambaye imyenda ya roza kuko ntabwo ushobora gusohoka igipangu utayambaye aransuhuza arambwira pole kandi kariho ntibvaga ko arambwira turaza kuganira ngeramo ngeze ngewe ntabwo nagisenya mu bandi nagomba kujya mu kato kimwe n'abatwara turi kumwe kagomba kumara icyumweru muri icyo gihe cyako kato bamurikiye haje ku yanumyeho bababishinzwe kuko abantu bari mu kato ntabwo bagomba na kontakiti n'abantu benshi ariko haba ikintu cya elegance umuntu uri mu basanzwe ufungiye mu gipangu bisanzwe ashobora gukemura ba muntu ariko bakamumuha mu buryo kuko bo baracyubahiriza amabwiriza ya kovide cumi n'icyenda baranga yuko hari n'indirwarayaza noneho kubera ko ari abantu benshi umuntu akaba yayivana hanze agahita yanduza abantu niyo mpamvu wabaho akato k'icyumweru mwamara icyumweru bakapima covid cumi n'icyenda basanga mutayirwaye mugahita mujya muri rusange mu bandi bityo rero bamurikite twabonanye nyiranguka kabiri kuko kugira ngo mubonane ni uko umuntu utari mukato ari we waza kukureba sitoneye waje kundeba kuko kandi iyo uri mukato ntiwajya guhaha kwa nyirangarama bisite ntabwo bihita bikorohera bibanza kukugora n'iyo uhashye ibintu bimwe biza nyuma y'icyumweru biba bigoye bamurikiye ari mu bantu baje bakambaza ufite isukari ufite amata yaranyakiriye nk'umuvandimwe rwose arandimera arambwira ati utazabura isukari kandi usanze abantu hano ubwo muri icyo gihe twaranaganira akanya gato arambwira hano hantu rero urabona mu gihe mpamaze nawe neza ibintu byinshi twaganira ibintu bikeya reka ntabwira tuzaganira neza numara kumanuka uvuye mu kato kuko akatwa kabera mu mashuri mu gihe abandi bafite ibintu runaka cyangwa doretwari bararamo igihe kiragera ndamanuka bamuriki turaganira ugomba kumbaza amakuru atandukanye nk'umuntu uvuye mu gihugu uzi ibirenze amakuru abasha kubona muri gereza kuko hari radiyo hari televiziyo ariko ntabwo hari yutzu bicanuza ntabwo hari ibinyamakuru byandika ntabwo hari sosho media ushobora kumenyeraho ngo kuri iyi mihanda hari iki so twaraganiriye iriya mbazamakuru amwe n'amwe atandukanye amakuru ajyanye na na politiki abayobozi bashya n'ibindi birimo birakurikira cyane gusa njyewe njyewe nayo wenda turebyeho ku bijyanye no kumenya se gusaba iki ubuzima ni gute ngewe narabanje uko nari muzi gutandukanya

ndetse bamuriki afasha aba igororero n'ubundi mu bikorwa navuga ngo wenda neza kujya mu dutane n'ubwo muza kubyumva ariko abantu baramwubaha baramwitabaza arabatabara nyine ni umuntu ubona ko ku ruhande rumwe umuntu wo mu muryango we cyangwa inshuti ye ashobora kubyumva akandakarira ariko ba icyo ari we ubyumvise n'ubwo adakurikira ahita ubica no wese ikatandakarira ibintu birinda kumuvugaho umuntu wo mu muryango we cyangwa ab'inshuti ye n'ibi muri akazi mbere yuko andi akarira azabanza bazenyere ubwite yuko ibintu navuze ari bibi ariko we nkurikije sitasiyo ntabwo mubonyeyo ntabwo ntekeza ko yandikira icyambere nababwira byari ngombwa ko bamparika afungwa yari abikeneye yari abikeneye yararuhutse kuruhuka si amahitamo ye ariko yari abikeneye ikindi cya kabiri ahantu ari ari mu kazi ari mu kazi adahemberwa buri kwezi ariko ari mu kazi afasha abantu benshi kandi mu buryo bufite inyungu igihugu ndaza kubisobanura niyo mpamvu navuze ngo umuntu w'inshuti ye cyangwa w'umuryango we ashobora kundi akaravuga ngo amuvugireho kubera ko atumva nyine atumva kontekst mu bivuzemo ariko bambara icyo ubwe bimenyetse ko atandakarira igihe yuko nabibonye hari ibintu yungutse afunzwe hari imico hari umwanya wo kwitekerezaho kuruhuka yagize ariko kandi ikindi hari n'abantu babyungukiramo kuba bamwereka icyo afunze barahari benshi naratangaye cyane kandi batabyunguke bakora ko bamwanga reka niba hari umuntu ufitiye abantu akamaro hariya barababara bagira agahinda bakishimira ko ugiye yego ariko uvuga bati tubaye abandi zo bamwereke hariya umurimo afite ni umuvunyi w'igororero ndikuvuga ngo nk'uko nawe bisobanuye ubushize mu miterere y'ubuyobozi bw'igororero hari rifatwa nk'umurenge wa cumi ni umwe mu bigize akarere ka nyarugenge hanyuma iyo birenge ikagira utugari makumyabiri mu gice cy'abagabo n'abahungu ariko hakaba n'akagari kamwe karimo abakobwa kuko abakobwamo ni bakeya abakobwa n'abagore bagifite akagari kabo kitwa juru ariko abagabo bafite utugari makumyabiri dufite amazina y'ikinyarwanda meza rwose hari zone yitwa kigali irimo akagari bita amahumbezi kagari ka gahanga ntangari ka nyenyeri hari indi zone iriho utugari nka turwubake ingoboka hari zone iriho utugari twitwa kavumu karama ubumwe nitwo kwibuka amazina ari kuza hafi ariko ni utugari dufite amazina y'ikinyarwanda kandi buri kagari kagira imidugudu nayo igiye ifite amazina na buri mudugudu tukagira amasibo buri munazi niba ugiye kugira icyo wabazwa wenda aho utuye ubuze akagari kawe umurenge wo ni umwe akagari kawe umudugudu wawe ndetse n'isibo yawe isibo si kenshi kera ariko akagari n'umudugudu rwose urabibazwa kandi ukaba ubizi nk'uko umuturage mu busanzwe so icyo gihe urumva nyine nk'uko nababwiye hari abayobozi mu izo nzego kandi muri buri murenge muri buri kagari harimo n'izindi nzego abashinzwe imibereho myiza y'abaturage abashinzwe ubuzima n'abandi batandukanye bamurikiye rero ari ku rwego navuga ngo ruri hejuru y'iyo myanya yose aranitabazwa mu rwego ravuga ngo aho byananiranye abandi bagororwa bajya kwitabaza ba mpuliki nk'umuvunyi ariko ngendanwa si nabyo gusa abafashamo ni umuntu bahita bayafite n'ubushobozi ndavuga bw'amafaranga guhaha ni ibintu bimworohera usanga haba hari abasaza bafite ikibazo cy'imirire mibi usanga baza kumusuhuza bamwita bakunda kumwitanga umutwari umutwari ntibatuje kukureba ugasanga arabahaye amata harabahaye soya hari ifu ya soya bavanga n'igikoma kugira ngo ibafashe mu mirire na bonyine afasha abantu benshi ukumabwira wenda yamfashije nge ntigakatahanamfashije nk'ubuntu tuziranye n'abandi bantu benshi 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 nagiye mbabona akaza akamuha umugati akamuha isukari akamuha soya akamuha amata bigendanye n'uko wenda afite n'ubwo bushobozi ariko ni mutima arawugiraho gufasha cyane muri mu bantu barimo hariya ntabwo ari bose birumvikana ariko usanga ahubwira umuntu ati uyu munsi ntabwo bikunda ejo zaje kuri vizite bansuye ngo utumirize ikiro cy'isukari utumirize amata ngo utumirize ifu ya soya arabafasha cyane so nicyo kintu cya mbere navuga ko ari mu kazi kuko afasha abaturage batuyemo hariya mu murenge w'igororero rya nyarugenge ariko nabafasha mu butabera ngira ngo mu kiganza navuzemo uburyo mu gihe sorikubigaruka hano navuze ko ntazagaruka kuri nzizera ariko mugihe navuganaga na nzizera akambwira ko azandika ibaruwa isobanura ko yambeshye yambesheye nabibwiye bamwurikiye namwitabaje kubera ko bamurikiza amategeko yize amategeko muri kaminuza muri yerika muzi ko no mu kuburana agiye rwose akoresha bumwe mu bintu afite mu mategeko nk'umunyamategeko rero noneho nk'umuntu mukuru naramwitabaje ndababwira niba uyu muntu uyu muntu mbyizere ne gute ngo ndebe ingingo zindengera uyu muntu ubungubu ibi na azabikora so bamuricya arambwira ati ntabwo wabyizera umuntu waguteza umutegumeze kuriya ni umuntu wo kwitondera cyane kandi koko ibyo yambwiraga naje gusanga yarambwira ukuri koko inyuma yaho warembye ko azandikwa ari uwavugishwa ariko yambekeye byarangiye yambwiye ati nagize ubwoba bw'uko twazagera hanze ukaha ukandega cyangwa se kakurikiranwa ku bw'iyo mpamvu ntabwo ibaruwa nayandika ati kereka nanditse bari bisaye imbabazi ntibabazi ntazo nkeneye kuko ko ubizi neza ko nta cyaha nabukoreye icyo gihe nabwo hagati aho bamurikiye agiye guhamagara mu bantu bihamagaye harimo mike karangwa kandi mike karangwa niyo yatumagaho nzizera aranamubaze ati nkurikije ibintu tewe yambwiye uriya muntu wabonye mu by'ukuri ibyo avuga azabikora muriki karangwa aramusubiza mburiki karangwa yagarutse arambwira ati Mike karangwa yambwiye ngo uretse ibintu byo guhubuka yagize ariko azabikora ati yageretseho biba biriya bintu yahubutse ibyo ni byo bamburiki yambwiye kuko muriki karangwa yamubwiye mbusobanuro mbi bagwibi byongere ngo mbubwishe uburyo ni umunani ubitabaza mu bijyanye n'amategeko kubera ko hariya nta nubwo harimo abantu bafunzwe ari abavoka abafunzwe ari abacinjacyari abacamanza ariko bamburiki ari popilere kandi nana ngo ari mu mwanya mwiza wo kuba kuko nubwo afunze ntabwo ubona ko afite ikibazo cy'imitekerereze cyo guhungabana kubera ko nta kibazo cy'imibereho yigeze ahura nacyo cyo kuvuga ngo ndarya iki aba ahantu heza aba mu cyumba cyiza ari muri karitsiye aho bita mu byiringiro hari abantu baba mu byumba haba abayobozi n'abanyacyubahiro niho basetsa abageni babaga hariho n'abandi bantu b'abayobozi benshi bafungirwa ku buryo ni ahantu umuntu aba ari mu cyumba cye abaho neza afite dushe na tuwarete abayeho neza muri nabonye abantu bamwe babwira kubaho neza muri gereza bakaba ngo umuntu ngo tebe yabuze ko muri gereza ari heza aya niba kuba kubaho heza nguni niba hari umuntu urara hasi hari iyi mageragere akarara hasi muri korodoro undi akaba arara ku gitanda ariko muri rusange undi akaba arara mu cyumba cye sefu kontendi icyumba cya wenyine ifite dushe na tuwarete akora utuntu twe afite agasaro afite ibintu byose biri ku murongo nivuga ngo umuntu abayeho neza ugereranyije na wa wundi siyi mvuze ko abayeho ubuzima bwiza oya ariko abayeho ubuzima bwiza ugereranyije n'ubu bafunganwe n'umuntu wundi uciriritse so nabamurikireho nawe mu rwego arimo n'umuntu uba ufite uri simati wambara neza ngira ngo nkuko nawe basobanuriye ntabwo umuntu urimo imbere hariya aba agomba kwambara iriya myenda ya iniforume oya umuntu yambara sitire ze ashaka kwambara kositime ashaka kwambara jampa ashaka kwambara jinx ashaka kwambara itisiye rwose iteye ipasi akajya gusenga akajya muri agiti agiti zitandukanye ariko wakenera kiti ituma ujya hanze cyangwa se ituma ujya guhamagara cyangwa gukenera indi serivisi mu rukiko gusurwa ukaba ugomba gukuramo iyo myenda yawe ukambara iniforume bamurikira nawe igihe cyose yambaye simati nyine ku buryo umuntu akabona ko ari umuntu we w'umunyacyubahiro rero ubu usanga icyo cyubahira abantu banakimuranamo baramuzi cyane kuko mbibutse ko ba mwuriki nk'abantu bafungiye muri gereza barakoze ibyaha bya jenoside nk'abanyamurikomantaro ni ukuvuga ngo nisabana jenosideri kuko ariko biyita ubwabo ubwabo barabyiyita abantu bafungiye ibyaha bya jenoside muri gereza ubwabo usanga ahubwo ati nkatwe jenosideri se ubu natwe mbibazi ziratureba ubu muntu niba abyiyita nange nkagerage yoteremwe nkasanga ariko bakoresha kuki ushaka kumvira ngo ni umuheza nguni

amakuru n'ahawe n'abafungiye hariya ni uko akihagera yakoze ikiganiro ngo abantu benshi nyine birabatangaza kuko bari bazi ko nk'umuntu ufunzwe ari umuyobozi ahageze yabaye umwaka ariko agenda bakundisha ubuyobozi ababwira gukunda igihugu ababwira ukuntu u rwanda rero na perezida paul kagame ari umuyobozi mwiza n'ibindi ibyo kubera umuyobozi mwiza ntange yarabimwiye ntange naratangane nzi ko wenda ari umuntu uvuga ati he narafunzwe mbese biba ibintu bigaragaza ko ari umuntu waba wabaye muri akari ariko ntabwo ari ko bimeze kuri ba mpuwaliki n'umuntu yagiye ntabwo ntibujyemo cyane n'ubwo ngi yabisangije ariko ari kwandika mpamuriki yaranditse yaranditse ibitabo na filime yanditse ariko ibitabo byohariye na kimwe yasogonjejeho ntashobora kubabwira kubera ko ntabambe asogonjeje ibyo basogonjeje kandi mu buhanzi ubundi kirazira ari ikitabo kimwe yambwiye rwose numva kirimo ibintu byiza cyane nasohoka azabyivugira ntabwo nagira ibyo ntangaza ku nyandiko ze, ariko yanditse igitabo cyiza cyane nkurikije ibyo yaciriye ku mayange muri kontenti ikubiye muri icyo gitabo hanyuma akora ibindi bintu mu ku mugoroba usanga ajya ku kwiga gitari amatsina no kubimenya rwose hari umunsi umwe twajyanye ahantu yigira abantu bariya bihangira imirimo nk'ubwo bafite umwarimu umwigisha wigisha n'abandi hariya kujyayo uzamara igihe ntushake ibintu bizimuzaze ufite ibyo wungutse uba uhombye kabiri kuko ubufungo ubwabyo ni igihombo kubamo kindi kintu kizimukuyemo ni ikindi gihombo cya kabiri bamuriki rero mu bintu bimwaka iparimo no kwiga gitari gucuranga ubundi mu biga gitari hari ababakurusha ababarimu bagenda bakwerekera ibindi umenya ariko utwo umaze kumenya niyo umaze kumwitiriza yakoze ku muryango wa gitari rwose arambwira ati cyera narafunguwe ni umuntu ukunda gutera urwenya cyane kera narafunguwe nshobora kuzajya ahantu nko mu bukwe bw'umuntu nishimye akafata akagitari karirimbirira abantu mu birori bakishima ntabikoze nk'umwuga kuko si nshaka kuzacuranga ngo bikore nk'umwuga ariko nkabikora ngira ngo nyine nfatanye n'inshuti n'abavandimwe kwishima ikindi kintu ntekereza ko azabimaza nk'umukinnyi wa filime ashobora kugera ahantu akina afite role akina nk'umuntu w'umunyamuziki cyangwa se ukora ibintu by'umuziki urumva ya gitari yize nabwo yazamufasha nk'ubu mu nkiramico urunana ashobora kuzasubiramo simbizi cyangwa andi makinamico agakina role ari umuntu ushoboye gucuranga bikaba byamufasha umutwe nka samusuri kubera ko ari wa gitari hari e, ahantu ajya akina ja mu ma, makinamico mu mafirime agakina role ari umuntu ushobora gucuranga nyine eh? muzi nk'aho akaririmbo ari mw'ingurube mu karujanga n'ibiki iyo yaroreye ikintu kubera ko asanzwe zigitari ntabwo yari kujyamo ngo ayifite ingoma atazi zigitari sonarwa muri icyo intekereza ko hari ibintu ari kugenda yunguka ariko n'ubwo mwanya wo kwitekerezaho bayidahwira no kumenya ko abantu baciriritse n'imvuga baciriritse cyangwa se bababaye bari muri gereza bashobora gukenera abantu nka b'inyine ndetse simba bw'iyo uko hari abantu afasha mu mibereho hari abantu bamuhungereyeho bati uyu munsi nta kantu ufite ng'u mpe kubera ko afite ubushobozi akagira abantu aha akagira abantu aremera so aho nyine baramukeneye arabafasha niba muravuze ko hari ibintu byiza ari gukora hanyuma mu bintu byinshi abantu benshi baba bibaza bavuze ngo ariko ba bamuriki ntabwo perezida azamuhabarira yewe nawe mubajijeho kandi nkuko nabibabwiye nabajeze aho bamuriki tuganira nk'abantu twese dufunze bamuriki ntigeze kumubaza mubaza nabwo yanditse kuba ibibazo ubicishije kuri twita bureba ibya bintu ubona kuko bireba bintu byo kuri twita perezida ashobora kubyibagirwa kandi ushaka kumwandikira umusaruro imbabazi ibyo ari byo byose wahamwe n'icyaha uri gukora igihano cyawe kandi ufite ibintu wakoze bizima ufite ibintu byiza wakoze imirimo wakoze itandukanye urushaho gusaba umukuru w'igihugu imbabazi sinazimusabye kuri twita ashobora no kwibagirwa kubera ko ibintu byo kuri twita mu kazi kenshi agira bamuriki afite cya kinyarwanda niba muntu babwiye kumutandukanya na bamuriki ufunze biragoye cya kinyarwanda cye ku bantu babasha kucyumva ku bantu babasha gusabana nawe n'ubundi aragikoresha yari ambwiye niba nabi ahantu mu byibagirwa yarambwiye ngo umutware wanjye ntajya yibagirwa akora ikintu gikwiye mu gihe gikwiye ni ukwansibije mwambere mbimubajije mubwira inti uzandike nabimubajije kabiri eee ngira ngo ngira nabimubajije nendaga kujya kuburana noneho tujya kuvuga ibyo kuburana nibwo yagaragaje ko nyine abantu benshi ibintu byemezo by'inkiko kuko arambwira ngo binaje bitandukanye nuko ubyiteze ukuntu niteze ko nabugana byanze bikunze mu bujurire ntacyatuma ntataha kuko ibimenyetso byose bigaragaza ko ndengana birahari arambwira ko ariko ibintu byose byo nabyitega ni hano uza witeze ko ibintu byose bishoboka ntabwo nari hari ubungubu yemeje ko uzakomeza tu ntago ushobora kwandika ngo wandikire perezida umusaba imbabazi uvuga uti nubwo nanditse kuri twita reka wenda ntugire yandike niba ari noneho ubwo yari ngo yaramutse yanditse ibaruwa isaba imbabazi perezida wa repubulika kugira ngo amugirire imbabazi ngo byaba ari ugukubagana aturuka k'ubushize nakubwiye yuko umutware wanjye atibagirwa akora ibintu bikwiye mu gihe gikwiye So ni umuntu ubona ko avuga ko perezida paul kagame ibijyanye no kumubabarira ataba abyibagirwa ahubwo niba aramutse abiteganya yaba azabikora aramutse abona bikwiye anabiteganya yazabikora mu gihe abona ko gikwiye ati ntabwo perezida ajya yibagirwa ati mu nshingano zose aba afite ikintu cyangombwa nko kubabarira ko baramubwira ati kubabarira ntabwo ari ibintu ntabwo andi mu mubiri yababariye aramutse mbabariye n'abandi yagiye babarira ntabwo iyo abyibagirwa yuko bafunze ati rero nanjye arumbabarira barira n'abandi bari muri gereza kuko sinyenge nyine urimo yabona ko bikwiriye kuko bababarira yatubabarira mu gihe yabona ko gikwiye iyo tuganiri tukaba tuganira urumva ntabwo nk'uko nababwiye nawe ntabwo yarazi ngo nzavamo ryari cyangwa se nzanavamo byo namubazaga ngenamubazaga nk'ufite amatsiko ntanumheje ndi se bamuhe uri ki ujya wumva uri umuntu wenda n'ibyakuvuzweho n'ibiki byose uri umuntu ushaka kongera agakora arambwira ati inshingano umuntu arazihabwa inshingano zo gukorera igihugu arazihabwa ariko utazihawe ukora igihugu mu bundi buryo hagati numva hari ibintu bitandukanye by'ubuhanzi cyane ko nk'iyo ukurikiye ba mpamurikikune yagiye nazamuka azamuka kugira ngo azajye kuba umudepite ubona yamenyekanye kubera ko yari umuhanzi ndetse n'inzego yagiye akoramo kuyobora itorero kuyobora minisiteri ifite umuco mu nshingano ubona ko biri mu bintu byamuzamuye kugira ngo agere mu nzego z'ubuyobozi runo arakubwira ati ngewe gukorera igihugu kwanjye numva nashobora kubihagarika kubera ko muri umunyarwanda. Mfite ibintu nakora bifasha abantu ati gukina amakinamico kwandika amafilme kwandika ibitabo n'ibindi byose gukora imivugo n'ibisigo ati ni ibintu nakomeza gukora kandi nkumva ko ndi gukorera igihugu atari ko hari izindi nshingano muri guverinoma cyangwa se iki inzego z'ubuyobozi zibonye yuko nakora kandi nakora neza ati tujye bangirira icyizere nakora kandi nshakora nishimye ati ntahangaha ubwo twabikoraga ari nk'urwenya ntugane ntangahora urayobora uri umuvunyi baramubwira ati yego ati ntabwo ari inshingano guverinoma ntaye ariko no kuba hano barangiriye icyizere bakabona ko hari icyo nabafasha hari icyo nabunganiramo kandi nkaba mbikora ngo barabyishimiye ati nabyo nibyo kwishimira so nibyo rero wenda ibyo twagiye tuganira ibindi wenda nabasangiza bigenye n'ibiganiro niba tugirana ni ibijyanye n'ubutabera urumva nawe uravuga bati hano mba ngomba gufasha abantu bamwe ku makesi yabo bakansobanurira n'umuntu ubarigwa rw'ibyaha adasobanukira icyaha ariko icyo aricyo ntabwo urugero nk'uwo abanyarwanda basobanukiwe icyaha cyitwa kudasobanurira inkomoko y'umutungo irangi rero ni ibinyivu kuba ufite amafaranga udashobora gusobanurira ngo ayo mafaranga nayo akoreye gutya hashobora no gukomakaho ikindi cyaha cyitwa igeze ndonke abanyamategeko wenda babisobanura ku ndinzi ariko hari ibya abantu baba badasobanukiye ku buryo umuntu avuga ati bari amafaranga ntabwo nayibye none barimo baranshinja ko ntasobanuye inkomoko yayo ariko ubisobanura n’umunyamategeko ni icyaha gihanwa n'amategeko usanga avuga ati abantu benshi hano kuba nyine dufite agise kuri ku makuru yo kuri televiziyo ariko hari ibintu tuzabasha kubona mu buryo butworoheye interinete umuntu asaca igikokuru ubushakashatsi atari ko nyine tugomba kubyiganira kubera ko turafunze so ntekereza ko hari wenda kuba yarabibonye aramutse asohotse wenda ubwo araba azakorera ubuvugizi isimbizi cyangwa se mu nshingano yabona aramutse azihawe hari ibyo yazakora cyangwa se yabwira abandi bayobozi baba bari ku rwego rumwe kugira ngo babikosore ariko nk'uko nabivuze ni umuntu w'ingirakamaro mu bantu barimo hariya ntibujije ko hari wabibona mu bundi buryo habwa ati ngisi ko nabibonye e hari n'ibintu yambwiye byamubabaje yambwiye ngo ariko ngo baravuze ngo ngira ngo niye bigode ibintu wabivuze afunguwe ngo bamurikiye aranga icyo ashatse nicyo gikorwa ntabwo ariko bimeze ntabwo ariko bimeze bamurikiye eee aragororwa ntiyasoboka atambaye iniforume ntabwo yatunga telefone ajya gusaba telefone nkuko abandi bayisaba ariko nanone hari ikindi kintu gihari hariya umuntu wese ntafungiye agomba kumva abantu bafite inshingano hariya baba bafite feva baba bafite feva kuko inshingano zaho ntabwo zihemberwa nko kujya guhamagara ni urugero y'uri umuyobozi abayobozi uwo ari we wese mu ishami ry'umutekano ry'imibereho myiza y'abaturage mu kagari mu murenge ntabwo ujya ku murongo nk'abandi kubera ko birumvikana ufite inshingano zindi ujya gukora mu kagari ufite inshingano zindi ujya gukora kandi abantu bagushaka ni abantu benshi ntabwo ujya ku murongo abantu baba bafite inshingano hariya benshi baba bambaye ingofero zanditseho inshingano bakora uwo muntu ntabwo agiye ku murongo niba uri umuntu ushinzwe umutekano ntabwo bazagusaka nk'uko basaka abandi kuko wowe deja amabwiriza y'umutekano uri mu bashinzwe muri make ntabwo umupolisi cyangwa umusirikare ugiye kwinjira mu birori ntabwo yasakwa nk'umusiviri kubera ko we ubwe ari mu bagenda cyangwa se mu bashyiraho mu bafatanya n'urwego ruri gusaka kugira ngo umutekano we uriyasire bamurikira rero nawe izo nshingano afite n'abavuze ngo igororero ngo ngo niwe ngo wafatumye ngo byitwa igororero igororero ni gahunda ya leta kugira ngo minisitiri w'intebe igeze kubisobanura mu kiganza cye kugira na gisobanura n'abanyamakuru ko gahunda ya leta ari ukugorora abantu ariyo mpamvu mu ahari amagereza bagiye gushyiramo ibigo by'amashuri yigisha imyugani n'ubundi bumenyi butandukanye kwitwa igororero ntabwo umuntu ufungwa hariya bifiteho ububasha ndetse n'inyito ya RCS rwanda korekishono savisi yo korekishono byugaragara ko ni urwego rushinzwe amagororero ni ibintu bimaze igihe kandi ni gahunda ya leta ntekereza ko nta muntu n'umwe ushaka gufungirwa hariya cyangwa ahandi hantu ariho hose ngo wagere furiwanse ntabwo yaba afunze nuri hanze wabihindura ntabwo ari umuntu usanzwe n'umuyobozi wa gereza ashobora kuba hari ibyo atahindura kuri gereza akagendera ku mabwiriza yaturutse hejuru kwa komiseri generari wa RCS so abantu wenda hari uwabibuze ashobora kuba atarasobanukiwe kuko yabibonaga ko bamurikiye abantu baramwubaha ibyo icyo cyo ntabwo nanjye ntagishe abantu baramwubaha ariko kumwubaha bishyigikiye kuko agaragara afite ubushobozi afasha abantu agira inama abantu ariko afite n'umwanya w'ubuyobozi hariya umuntu ushinzwe umutekano warushi wafungiye wenda biyobyabwenge cyangwa ubujura utegetswe kumwubaha akakubwira ngo aha wihaca ugaca hariya aka gusa kakuramo urukweto n'amasogisi ukabyubaha so rero kubaha umuntu nk'abantu baricaye kubaha abantu ba sekiriti ofi sako kubaha igitifu murenge ntabwo iyo gitifu murenge nuriya nuriya aba ari umuyobozi wa rgb wungirije deputisibo dogita niba ishaka ni umuntu uri ku rwego rwa dogiteri nawe rero n'igiti ifuye umurenge nawe baramubaha kuko ni umuntu ufite inshingano ufite inzego nawe akuriye hariya ikindi kintu byo kuba abantu b'abayobozi b'abantu bibashye bafite ahantu haba bavuga ngo bafashwe neza ugereranyije n'abandi binagendanye n'inshingano baba bakora akenshi muri umuntu ufunze navuga ko iyo ufunzwe uri umuntu ufite umutima uri umuntu ugorana muri sosiyete uri umuntu n'ubundi ntihari uragorana iyo usanzwe uri umuntu uzi kuganira uzi gutabya uzi kubana n'abantu n'ubundi bigenda kuri bigenda uko ukonguko ukagenda ukamenya uko ubana n'abantu usanze hariya ubuzima bugakomeza numva ari icyo wenda ibindi bizashingira ku bibazo abantu bazagenda bambaza ariko ndumva ari ibyo by'ingenzi navuga kuri honorable paul mpuoliki ikindi n'abayobozi benshi batandukanye bari mu igororero hari uburyo bamwubaha hari uburyo bamwubaha ubona bamugisha inama bamubwira ko bimeze gutya na gutya kandi bamugisha inama atari ukuvuga ngo ni icyizere ubona bamufitiye hanyuma ikindi kintu twaganiriye namubwiye ntise hano nk'umuntu wabaye muri guverinoma icyo ubonye hano hanze ibintu uko bimeze cyangwa se kukurikira amakuru ni iki ubona wenda ibitekerezo ugira cyangwa se uko anarize ukora hari ibintu ntiyambwiye byamubabaje mu bintu byamubabaje harimo hari poroje yaratanye n'abahanzi uburyo bashobora kwigira bashobora gutera imbere arambwira ati byarambabaje kuba narafunzwe ntarabikora ati kandi mu makuru mbasha kubona sinabona amakuru y'uko wenda hari abandi babikomeje kandi abahanzi kuko urumva bamurikiwe yabaye umuyobozi ariko ari n'umuhanzi zo n'abahanzi benshi baramukundaga ndetse benshi baranamusura benshi mu bahanzi baramusura akangurira tubirebye tumenya nka niyo bosco niyo bosco yari ari inshuti ye tukareba umuntu ufite ubumuga bwo kutabona tukabonana umuntu ukora ubuhanzi mu buryo bushobora kuba bwamutunga ariko twatekerezaga ku buryo ubuhanzi bwarushaho gutunga ababukora ubuhanzi bukavamo umusaruro winjiriza igihugu imisoro ugira umusaruro mbumbe w'igihugu ukagira kontribusiyo ifatika utangaho ati kubera ko n'umvaga nzabyitangira nanjye nk'umuyobozi ntawe n'umuhanzi ntawe n'arafunzwe ntabashije kubikora ati nta kundi nyine ngomba kubyakira kuko nyine ntahari kugira ngo mbinagire icyo bikora atari ko ufite nk'uburyo ntanga ibitekerezo ibyo bintu numva abahanzi bakomeza gutekerezwa nk'abantu bakora ibintu bifitiye igihugu akamaro bifitiye imiryango yabo akamaro bizamura ubukungu bw'igihugu kandi binazamura azamura idarapo ry'igihugu siyo umuhanzi w'umunyarwanda agiye muri nigeria bakamumenya nk'umunyarwanda bakamenya ibyo akora bikatuma bamenya n'u rwanda wa filime ukenyeye filime yigisha abantu ikamenyekana ku ruhando mpuzamahanga ikinjiza imisoro igaha abantu akazi atinya ikintu gikomeye cyane ubuhanzi numva ko biri mu bintu byambabaje kuba ntarabashije kubikora nk'uko nabyifuzaga so twagane ibintu byinshi ariko numva ibintu byinshi nubwo nabwo twaganeye nk'abavandimwe ariko hari ibintu wumva ukumva biri purive ikinyendaguma kuri ntabasangiza umugore we uziko mugihe yafungaga byaguhaga yuko arembye cyane no mu kuburana yarabivugaga umugore ntabwo twabashije kubona na njyewe ariko umugore we yaramusubiraga kenshi amubaza amakuru y'umufasha wawe akambwira ameze neza urumva ko yaramusuburaga ntekereza ko ubuzima bwe nabwo buhagaze neza kandi yamusubiraga kenshi byumvikana ko ubwo ari mu buzima ari muri bone santire ahagaze neza mu bijyanye n'ubuzima ubwo burwayi nzi ko byavugwa ko yavuye yagiye kwivuza hanze akaza akayakomeza kurwarira mu rugo ubwo biba byumvikane ko yorohewe cyangwa yakize kuko kugeza ngeze hanze ntayandi makuru ye ndamenya ariko amakuru nteruka nakuye kuri ba mpuliki eduard nyir'ubwite ni uko ameze neza ku itariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa cumi n'abiri umunsi umwe mbere y'uko umunsi mukuru wa noheli ugera ku bawizihiza bamuririka azabihuje imyaka mirongo ine y'amavuko tuganira irambwira ko ati nagiye ngira acivimenti zitandukanye eee ambwira uburyo buriya afite amafaranga menshi yakuye mu bihanga ntabwo nari narimbizi ntabwo nawe nabwirwa ko yabigenje ariko firime ye yitwa longikoti ni filime nziza cyane ifite ubutumwa itanga ifite mesaje itanga mu bijyanye n'amateka u rwanda rwanyuzemo ndetse n'ibitabo bye bifite ibitabo icyitwa mitingi jenoside n'icyitwa icyaha kuri bo kimwara kuri nge afite ukuntu yambwiye biba umusaruro rwose w'amafaranga atari makeya nabyo sinza kubitangaza kuko sinzi niba yifuza ko bijya hanze ariko ngiye uko yisobanuriye n'uwese yarabigiye yumugisha abibyaza amafaranga mu buryo burambye kandi akomeje ibikorwa by'ubuhanzi ni umuntu rero uvuga ati nagize ndacivumenti zitandukanye ku myaka yanjye mirongo itatu mirongo itatu n'itanu makumyabiri makumyabiri n'itanu gutyo ati rero ngiye kugira imyaka mirongo ine ndi hano imageragere ufite ibyo naho nahigiye ufite amasomo nahakuye mfite ibyo natekereje ntajyaga ntekereza mbere ntirafungwa kandi byangiriye akamaro mu buzima mu mitekerereze nabashije kubona umwanya wo kwitekerezaho gutekereza aho navuye ibyo nagiye nkora ibyo nagiye mbikora so kandi kandi ko kukavuga ukanumva ko mbega ni byiza ko na bamenye ko umuntu wese ashobora kugwa mu cyaha ashobora kugwa mu makosa ariko kandi ko n'uwo agiye mu makosa ashobora kwikosora ni umuntu ubona ko

nticyegero nibwo mubwira ibyiciro mubwira ibyo by'uko yasaba imbabazi nibwo yansubiza ko nyine ati nakubwiye ubushize yuko umutware wanjye atibagirwa ko akora igikwiye mu gihe gikwiye ati kwandika ibaruwa byaba ari ugukubagana ntabwo nabitinzeho bitinzeho ntabwo namuvuguruje ubwo nyine ni imitekerereze ye niko abyumva we kubwe yumva ko ngo umukuru w'igihugu akoresha terimi akunda kumuvuga mu izina rwabo ngo wanjye umutware wanjye akora ikintu gikwiye mu gihe gikwiye ntabwo ajya yibagirwa So ubwo ntabwo yabibona ko nsohoka njya gusohoka bambwira ngo urukiko rwategetse ko ntaha nta minota icumi namaze mubare karo nayo nicaye nayo ndi kumwe n'abantu barimo bamporiki apotire yongwe eric uriya ndi kumwe abandi bantu abantu bazi mu itangazamakuru ni bande n'ibande harimo n'abantu barimo uriya visi warigitifu akarere ka ngoma yari ku ejo bundi nawe yaravugiye hariya ndetse n'ubu bari bari kumwe umuyobozi wa wani sitopu senta mu karere ka ngoma nawe bari bafungwa ariko we urukiko rwategetswe akomeza gufungwa aho twari mutuma tuganira nyine twungurana ibitekerezo baravuga bati te urataha nkavuga ni se akanti weyiti si nize kundi butahe nabonye ibintu by'inkiko ubibara ubibonye nso ngende ni mu bantu nasezeho nabubwira nti bamuriki rero bafu deyi ntakiri ntakireheho nyine dore ngende yagiye hepfo deyi na mubwiye hepfo deyi kuko nta bundi buryo bwo kubimubwira nzabona kereka ni mbona uburyo nkazamusura wenda mbere yuko agira bafu kuko ariko abantu bajye basurana abantu bajya basurana nk'ibintu bimwe byatangaje bamurika intara mukazabimenya wenda nasohoka akabimenya ko namuvuyemo n'ibintu mubaza azihangane naramubababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababababab nibuka umuntu bita nyakwigendera jean habineza joseph habineza ugeze gukorana ikiganiro arambwira ati iyi myanya bivuyemo aho mwakoranaga abari abayobozi ntibongere no kuguhamagara abantu mwiko bitagize icyaha gusura umurimo ageragere wahamwe n'icyaha ntabwo biguhindura umunyacyaha niba uri muri guverinoma warakoranaga na ba mpuburiki niba yarinakoze icyaha agenwa n'amategeko akajyayo umusuye wabike ntabwo bamusuye hari umuntu umwe yambaye atamuye birantangaza we sinamuvuga hakurya byarantangaje so hari abamukikiye bari mu zindi nzego bamusiga ku giti cyabo ariko abantu bo muri guverinoma ahubwo namwe ntibavuzeho ukuri mujye musurana umuntu ubwo ndetse nvuga ntiwasanga ba na piyeri damiye igihe yari ari hariya bishobora kuba umuntu ashobora kuba ya umugurugizi wivuye ko ku bantu bakorana batumvikana ntibihariyo mpamvu wenda ibitera simbizi ariko mwakoranaga amuhurira muri kabineti mitingi amuhurira mu biganiro bifite icyo bimariye abaturage agahura n'ibyago kumusura ukagera hariya ni jireko nziza ndetse n'umva abanyarwanda avuga ngo ariko duteye gutya ntekereza ko nyir'ubwit ashobora kuba yari kuzasohoka ntabivuge ariko ngenda bivuze niba yara umuntu utazabivuga hano bavuga ngo wenda buri mpamvu bamuriki yavuze ibi niba atarafungwa yakoze ibi nibi mabi furindi ntabwo umuntu agiye yitura buri wese uko yitwaye akamwitura ibyo icyo yakoze cyose akavuga ngo nicyo akonsidera ntabwo ntekereza ko bamurikiye ibi yaba yarakoze ari byinshi kurenza ibyiza yakoze buri muntu umuntu yakoze ibi byinshi kurenza ibyo yakoze reka buriya tujye tunamenya ko hari igihe umuntu akora iki akora icyaha acitswe ariko nta muntu ukora ikintu cyiza acitswe agikora yabitekerejeho yashyizemo eforu yabihaye umwanya so ni uko mitekereza no kuri ba rero n'abandi bantu ntukishimire ibyago by'undi icyo ni kimwe simvuze ko hari ababyishimiye ariko ntabwo ntuzagatake ko ko babyishimiye nta muntu uhura n'ibyago ngo abe abishimira ibyago bye ariko none niba utishimiye ibyago by'umuntu ntukanabugira icyo wabikora burya mu buzima baravuga ngo hari abantu umuntu adashaka kwibagirwa nawe ntuzajye ubagirwa abantu ugiye kukubwira tuzigere ariko hari utazibagirwa kurenza abandi utazibagirwa cyane ariko ntibagire bitaba bifite n'icyo binatwaye ariko kumwibagirwa we ntibinakomeye cyane uwagushyize mu bibazo ntukamwibagirwe gusa we impamvu uramwibagiwe nta kibazo nuko yaba ahita kwigisha kujya witwararika abantu bose ukirinda ko ariko nawe noneho by'umwihariko hamwitwaririka vuba ubuzima wacuye mu bibazo ni ukwitonda atazongera kucora mu bindi umuntu wagushyize mu bibazo ntuzamwibagirwe uwagutabaye uri mu bibazo ntuzamwibagirwe uyu niyo muntu ugomba kuzirikana cyane hanyuma uwagutereranye uri mu bibazo ntuzamwibagirwe hanyuma n'uwagukuye mu bibazo noneho ni abantu bane uwagushyize mu bibazo watumye ubijyamo ariyo bigushyizemo uwagutereranye ubigezemo uwagutabaye cyangwa se wabanye nawe akakuba hafi akagusura akagusengera akagufasha uko ashoboye uri mu bibazo ubu ntuzamwibagirwe uwa kane rero ni uwabigukuyemo mu bibazo nk'ubu ntabwo nakibagirwa uwanyushyize mu bibazo uwambaye hafi mu bibazo abatereranye mu bibazo ni umucamanza cyangwa se n'uwamuhaye ikimenyetso cyangwa se n'uwafashije kugira ngo muri ibi bimenyetso mva mu bibazo bose ntabwo amazina yabo ashobora gusibangana mu bwonko bwanjye rero tujye tugira memurize nziza dutuma abantu batumenyaho naratanga ariko ntanababaye niba abantu muri guverinoma umuntu afungwa ntawe hakaba mu rugenda ngo amusure umunsi umwe bituma uwo muntu yumva yuko kubana n'abantu abantu kandi ntabwo bivuze ko bakaribamura ya nabahaye urugero nyakwigendera jo habineza muri iki kiganiro twakoranye avuga ngo iriya myanya y'ubuyobozi yavugaga guverinoma n'ubundi iyo uyivuyemo atari igihe ugira ngo telefone yawe yavuye ku murongo kabuge se bandi ba baragahamagara bambwira ko duhura tugasangira uyu munsi gusangira bise bivaho ariko kweri no gufungwa ubwo nyine ubwo n'ugiye mu bitaro ntuhuye n'ibibazo cyangwa se nshaka abanyarwanda turindyarya upfushije baramutabara upfushije ewan abantu bose cyangwa se aba yapfuye bakajya kumushyingura niba uri umuntu uri umunyarwanda ufite umutima koko ukwiye kumva ko uzagenda ibirometero mirongo itanu ugiye gutabara umuntu ugiye gushyingura umuntu ariko kugenda ibirometero bitanu ugiye gutabara umuntu ngo adapfa kuko gupfa ni gupfa ujye umenya ko n'agahinda depuresiyo ishobora kwica umuntu guterana umuntu bishobora kumuhitana ariko noneho no gusura umuntu kumuhumuriza kumwereka ko muri kumwe niba arwaye ukamusura ukamugemurira bikunanire ariko uramutse napfa uzagenda ibirometero ijana cyangwa ijana mirongo itanu ugiye kumushingura ibyo ngibyo nta bumuntu birimo no kuri biragayitse cyane biraciriritse ntabwo bikwiye kuba byaturanga nk'abanyarwanda ukuntu tukiyorobeka tukigaragaza neza mu bindi byago abagutabara ariko bayidawini ntabivuga ko bakagira ngo njye ndjye naratabawe pe mugihe nandi mubaza abantu baranabaye bangurira ubuvugizi nimugoromu yambwiye uburyo abantu bambwagiye harimo umugwiza umugwiza yigeze kumbwira ati tewe ko hari abantu babangwihuse ubi ngombwa ngo abayikoresha ngo bibaha amafaranga nibyo bayidawini njye wamusembushye nabwo yari ariko mugwihunda ibintu ukora ufite ibitekerezo byiza wazagenda nawe ugira ibyo wikorana bikwinjiriza aramwihati setewe ntibyumvire ko bambwiye ngo ube amafaranga ariko nkazagura n'abantu bamwe hari umuntu yambwiye umwe uzwi cyane ufite yutubi izwi mu rwanda aramwihati aramwihati eeeh ntibyumvire ko bisi ibamo amafaranga heye ati nabashanu nk'abangahe bambwira ngo kwanga yuko mugenzi wawe agira ikintu yikorera kimwungura amafaranga ntwishe mugwiza bishimira abantu bamwihate bishimiye ngo ngo abakozi bingana bishimira ariko nakwiye no kubishimira aho ugugeye ni wabigayira ukora ibitandukanye nibyo ariko si ibintu bihambaye kukubwira yuko kukubwira yuko ahantu naho hari opulite y'akazi ugiye ukadepoza wabona akazi ako kazi kakaba katari bu kuko nkora katari bumuze ngewe kwinjiza ibyo ninjizaga ngo mubona abanyarwanda babukuraheye so nibyo ngibyo wenda ntibihere kuba ntanamenye ko bamwora iki mu bantu arasurwa cyane arasurwa cyane mutabivuga wenda mutumvamivuga mukagira ngo nta bantu bamusura abantu benshi baramusura benshi cyane benshi kabisa hari abantu basurwa cyane bari hariya muri mu igororero rya nyarugenge arasurwa kandi kenshi usanga buri munsi wose wa visite waba kuwa gatatu waba kuwa gatandatu ndetse no kuri vizite icyo twita viziti sosiyale hose bamurikiye arasurwa n'abantu benshi batandukanye ariko yari amwiyataho muri guverinoma ntabwo baswita ariko nta kibazo ntabwo mbarenganya bayidawe ubwo buri wese afite uko bimuha ibintu bye ariko njyewe bimubwiye ndavuga ni e kumbe ariko njyewe abanyamakuru baransuye ndanabashimira bansuye mu buryo butandukanye bansuye kuri buri burigade barangemuriye bamwe banyoreje amafaranga andi mageragere abandi basuye umuryango wanjye abandi so ndabashimira ndabashimira cyane abanyamakuru abakorege ntabwo twari kuri urwo rwego rw'uko twatererana mugenzi wacu n'ubwo akantu ka solidarita natwe katarajya ku kigero gishimishije ngo ugeze mu bibazo tumushyigikiye nk'uko bikwiriye ariko uko biri ntabwo byageraho nta bayobozi muri guverinoma mwabanye mwicara muri kabineti mitingi mwicara mu makonferanse n'ahandi najya afunga mu gihe umusura wawe n'umufata umunsi umwe mu gihe cy'umwaka byibuze umusuremo kabiri wabike reka nawe ejo wakisanga nyine ntese ubu ntacyo mvuze niba uvugiraga wenda wasanga abayobozi bamaze kuba abayobozi ariko ntekereza ko nta muri kode ovu etikisi z'abayobozi mu mahamwe ngengamwitwarire y'abayobozi ntabwo ntekereza ko hari umuntu ubujijwe ko yasura hamwe n'icyaha cyane cyane hamwe n'icyaha kitatuma umusuye bagira ngo murafatanyije icyaha cya ruswa bamurikiye yahamijwe ntabwo uramutse ugiye kumusura hari umuntu ufite icyaha abantu batinya cyane cyane abanyarwanda n'amateka yacu nk'icyaha cy'ingengabitekerezo za jenoside urubuga batubwira ngo nijya kumusura baragira ngo mpangije ibitekerezo nawe ariko nabwo icyaha ni gatozi ntabwo abantu bose ntabwo inzego z'ubuyobozi bw'u rwanda ari uko zitekereza cyane cyane ko abenshi bafungirwa ibyaha bagera bakanagororoka bakanababarirwa bagasura no muri sosiyete so gusura umuntu ufunze yari inshuti yawe hanyuma akaza kugwa mu cyaha ntabwo numva ko ari bibi kandi numva bikwiriye kuko nta muntu utafungwa mufriende nta muntu utafungwa amategeko ni nk'imodoka ntabwo ushobora kugenda mu muhanda mu kubera ko njye nzi gutwara imodoka neza nzi kwitwararika ntabwo nshobora gukora impanuka ntoya hari igihe wanabura feri hari igihe wabura feri pe kubera ko mu bintu buriya ngo byorohereke mwe muntu harimo kwibeshya guciraho umuntu iteka n'ubundi bizwi ko hari abantu bashobora kuba badakunda bamumurikisha ngo we bamuvugye mwese unamuvugira si umunyarwanda ariko nubwo namuvugiye hari umunya cyane se umugororwa ari kugororwa ariko no kuba ari kugororwa nkabwo ari byiza n'abanyegu kuriwe byiza ariko kugororoka dufite umuco wo heza nk'uri mu rwanda kandi uri ku mpande zombi z'abantu bashaka tuvuga ibintu ugiye kuvuga urugero ku butegetsi garagaza ko ubutegetsi bw'u rwanda ari bubi rumva hari abicayi hari abantu barenganya abantu ubu ngubu bagashaka kubivuga gutyo gusa wabivuga mu buryo ubyumvamo haribyo ushima yuko bikorwa neza ngo nyine wowe ngo ngukorera leta ngo ukora mu kwaka leta ngo wari waragiye kuneka eeeh ubwo se leta urabisanga yabonera abantu bakora muri interigenzi cyangwa se nagereza ukayigira ayiwo ushinzwe amakuru ku buryo bafata umusivile uciriritse nkange bakamwoherereza ngo nkajya guteseka hanyuma se uwo yitabaje buriya nziza nawe yari ari muri misiyo yo kuneka ko ariwe wanjyanye hariya abantu bamwe bagira ibitekerezo ni rwose sinzi ikintu baba bashaka kuruha bagatangira bakazana amoko bakagira ngo uburango kubera ibi n'ibi ngo umburango n'abantu ngo bafunguwe n'amoko aya ni aya ayahe moko ni aya he gereza zirimo abantu hashingiye ku moko mu by'ukuri abantu mu rwanda bafite ibintu by’ubuheza by'ubuherezanguni ni ikibazo gikomeye cyane hanyuma ariko hari n'ubuherezanguni nabwo buri ku rundi ruhande bumva utagenda ikintu na kimwe ntega ubutegetsi nabwo ni ubuhezanguni igihe w'ibintu biri ubu ubutegetsi bukora inzego z'ubuyobozi mbona ko bwakosora kandi mbona ko ntacyo bitwaye babukosoye kubivuga bivuga nta kintu bishobora kubona umuntu ushyira komantere ku kiganza nakoze imvuga ngo abariyimba gerageza barahinnye ngo ubuyobozi buzabaheriberasiyo kondesiyoneri abakoze ibihano byabo ku kigero runaka kandi neza n'izabababarirwe muri bimwe ngo ndi kugira umuhoho ngo abanyabyaha abanyabyaha ko nawe wakwisangayo kuko umuntu w'umuryango cyangwa inshuti yawe yakwisangayo itari none se ko ubuyobozi busanzwe perezida basanzwe bubarira abantu batandukanye mu mbabazi yemererwa cyangwa se iteye ku nshingano imwemerera ndetse n'izindi nzego nka minisiteri y'ubutabera itanga irekura ry'agateganyo abantu bahamwe n'ibyaha ndetse ngo nabone uko baba bashyigikira ibyaha haba ibintu by'umutima byo kugira uwo byo kugira urukundo byo kumva ko umuntu uri hariya n'umunyarwanda kabone niyo bahamwe n'icyaha ubugome aramutse agororotse akihana ari umuntu wagaruka muri sosiyete numva kuvuga yuko uwo muntu asaba imbabazi kandi yifuza kuba yarekurwa by'agateganyo cyangwa se kubabarirwa gukora ibintu bibiri bitandukanye hari liberasiyo kondisiyoneri hakaba n'imbabazi z'umukuru w'igihugu byombi byemewe n'amategeko kandi no kuba umushinga w'amategeko yarabiteganyije ni uko yabonaga yuko ari ibintu bisanzwe bikwiye so amarangamutima yanyuweho ntihatume wataka ibitekerezo byanjye ngo uze kuvuga ngo tujye kugutuka ntukavuga nibi ibyo mvuga niba utanabyishimiye byahakire kubera ko ibitekerezo byanjye n'ibyangiye nawe ufite ibyawe nubona acumbikira ahangaha nkanavuga nti ok bayida we njyewe bambara ikintu ubwe hamwe n'icyaha nzajya kumusura ntabwo wenda navuga ngo njya kumusura vuba ariko nimara kwiyeruganiza kandi nushobora kumusura nsingikira umukira wenda aranafite n'ubushobozi ariko gusura umuntu akabona ko umuryango inshuti abantu muri rusange bari kumwe nawe Ntekereza ko ari ibintu bifite akamaro ni ibintu by'agaciro mujye mubikora nta kintu bitwaye kandi ni ibintu biranga mu by'ukuri indangagaciro z'ubunyarwanda kugira ngo hacurikirare ikiganiro aha ngaha hanyuma ibindi ntavuze wenda kuriba mpuliki n'ibindi ibyo nzagenda nibuganiro bivugaho gake gake ku biganiro biri imbere nzagenda nkora naba shimira mwese ku bwanjye abantu kuri sapoti kwishyigikira ni mu buryo bwinshi no kureba ikikamyo no kunshyigikira no kugisangiza abandi no kunshyigikira no kwiabonesha sasikwaribe ukaba mu bihumbi byinshi byasabikwariye kuri ukwesitivi mwese turabishimiye kandi dukomeje kubifuriza kunogerwa n'ibyo murimo byose ubwo n'ingewe na timu ya ukwesitivi mugire ibihe byiza munogerwe n'ibyo murimo byose kandi muhahe muronke bye bye